Wowe hari umukobwa wari wigisha gukora imibonano, umusore wigisha gukora imibonano mpuzabitsina? Yego, naramwigishije. Icyo nababwira cyo ni kimwe, ni uko bagomba kwihutira kwisiramuza kuko ni ingenzi, kandi urumva turanabyishimira ko warongorwa n'umuntu wasiramuwe. Reka n'uyirebye bigutera ishema nk'aho umugore. Brenda, assalamu alaikum. Alaikum salam. Abantu baragushatse none ndakubonye. Ariko nari mpari kabisa. Baragize bati ngewe urugero nkanjye hashize imyaka 2 umukobwa ari unyigishije kubikora, gukora imibonano mpuzabitsina. None rero nawe ndagira ngo ubwire abantu, wowe hari umukobwa wari wigisha gukora imibonano, umusore wigisha gukora imibonano mpuzabitsina? Yego, naramwigishije. Uramwigisha? Wamwigishije ute? Yego, naramwigishije nkuko nabikubwiye. Yasabye ko nyine duhura, turahura, tumaze guhura nakoze agashya. Ariko ubundi buriya umuntu muri gukora imibonano mpuzabitsina umwigishije bitwaye iki? Nta kintu bitwaye burya, nta kintu bitwaye. Ariko ibaza kugira ngo ujye hari uceceke kandi ntabwo ari kubikora neza, kandi umubwiye ati bigenze gutya na gutya nyaboneka biragenda neza, ntacyo bitwaye. Ubundi ibintu byose bipfira mu gutekereza kwacu. Hari ukuntu wivugira ati se buriya nimba imubwira ari bufate nk'indaya, ariko burya ntabwo ariko biba bimeze. Ugomba kumubwiza ukuri, ukamubwira ati bigenze gutya, kuko nibyo biba biri bubashimisha hagati yanyu mwese. Yego, icyo nababwira cyo ni kimwe, ni uko bagomba kwihutira kwisiramuza kuko ni ingenzi, ni ingenzi kuko buriya uko byagenda kose hari byinshi buriya kwisiramuza, hari indwara nyinshi bisa nkaho bigabanya, kandi noneho urumva turanabyishimira ko warongorwa n'umuntu wasiramuwe. Reka n'uyirebye bigutera ishema nk'aho umugore. Nta kindi rwose. Njye ni uko mbyumva kabisa, sinzi wenda niba hari aho turi kubyumva bitandukanye bitewe n'amarangamutima y'umuntu, ariko icyo nzi ni kimwe, ni uko niba umuntu akurongoye agatuma urangiza, nta kindi cyiza cyabiruta. Ni uko bimeze kuko abadutumye bari bakwizeye kandi ibyo babwiye nibyo. Yes, ibyo mbabwiye nibyo kandi ntabwo nshidikanya. Kandi mu by'ukuri ndabizi neza buri wese azabyesiye azasanga ariko kuri. Urakoze cyane ku nama utugejejeho, ejo bundi tuzasubire niba dutuma. Ye, nta kibazo, nzaba mpari. Urakoze cyane kandi nawe kuba wabatumikiye. Ciao ciao. Ciao. Yes.